Ariko mwana, uzi inzozi zo naroshe? Niba utarose uri kugira iki, uri gusambana. Uzi ko wasetse? Abasaza tugeze ahangaha ntabwo tukirota ibyo bintu by'ubusambanyi. Uzi ikintu naroshe? Naroshe natoraguye miliyoni, maze ngo nakoze iki? Wakoze iki none ukimara kuyirota? Ukimara gutoragura miliyoni, ikintu cya mbere cyo nasabye, ntabwo bitakindi abagabo birirwa baratahura. Aricyo bise iki? Indaya. Unatekereza no muri famille yawe, cyangwa unatekereza no gushaka umugore ahubwo wahise ukora ibyaha. Iyo ndaya sinabwo nayigira umugore. Yebwe n'ubwo iyo ndaya idashobora kuba yambera nk'umugore, buri icyo umugore mba mushakaho ni ukugira indaya nyine ntabwo. Sinanakurenganya, kuko buriya nubwo abagabo binakubereye. Birareka inzira zanjye rero. Reka abana batoya mwebwe mujye muragabanya amatiku. Kandi abasaza, ndabizi igihe yagikureba cyane yakitwaza akabwote, kubera ko agakingirizo buno ndabizi buno karahenze, buno kageze kuri 200, wakibagirwa kandi wasanga utanaburamo n'inzoga. Ibyo bintu by'udukingirizo nabanje kubwira kubukozi iyo nkoreye aho si bukoreye mba nagishije saa yanjye. Kandi ikindi cy'inzoga noneho uzi, ahubwo wowe unaranyibukije, uzi akarimbo bateye tukigera mu kakabari kitwa East African Bar, basi batera akaririmbo kitwa ngo mu mayoga havamo amafuro, amafuro ava mu nzoga, inzoga ziva mu macupa, amacupa mu makese, amakese mu makamyo, mu muhanda ujya i Rubavu ku Kigali. Rindi mamana yanjye, umuntu aranesha ibigeragezo bimeze gutya. Iyo wandura sida kuko wari udakoresha agakingirizo, ngo wari uravura umubiri. Ibyo byo kuvuga ngo by'amasida, sida si buno isigaye iradukanga. Buno yabaye nka mushuti wanjye, tuba twibanire forever, tuzapfane forever. Uwo muntu wowe wamwanga, umuntu uzaza mukibanira forever, bikagusiga marara, bikagusiga ibikiri, bikiri bikagusiga, nukuza bikaba mukaba amahwi, mukaba amahwi, mukajya murababarana, mukajya murababarana. Icyo uri kwirirwa uraririmba gutya, wazi ko cyakwangiriza ubuzima gutya? Ariko kikwangirije ubuzima gute kandi mwa mwese muba muri kumwe? Bitewe n'uko uba udakoresha agakingirizo. Ahubwo kiretse kwangiriza ubuzima kikagenda kumva kagusiga uri kubabara. Ariko njya numva ngati ngo iyo uri kurira ngo mu gakingirizo. Impamvu yo kurira bombo mu gashashi. Bose urakeka kuko yitonora bombo, yego nibyo biryoshye. Jesus is Lord.